Uramenye ako kantu ni kabi. Ubu waremeye bagukura akaboro kawe rero bagusiramura. Ariko se ubundi reka nkwereke, ubwo usa turusha iki? Ko wisiramura? Abayisilamu turusha iki? Muceceke mbabwire rero ikintu mbarusha. Uturusha iki? Jewe sinshobora kwandura imitezi. Natwe abana dukunda zirimo comedy. No, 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 no. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Komite kore kuva ugenda wondoka wajya wenda. Ndahari ariko ndirede. Reba baradusize, nawe uri muraza wondoka wowe, barabona tubafate ryari? Ikintu cyitwa kwisiramuza muri no Reka mudugudu nkubwire. no mu murenge hose tugomba kugikaza. Mbona ziriya mbongo ziraducika. Uva njyewe, reka nkubwire, nta bifirimbi ishaka muri uyu mudugudu. Umva, ahubwo tubakurikirana ubu ngubu. Nzabirukankana kugeza ubwo mu mudugudu wanjye nzumva ngo bose barasiramu. Byararangiye ahubwo. Byararangiye. Ikintu tugiye gukurikizaho, twagiye. Urabona umuntu yaje yiteguye fresh. Wowe wamenye imyenda siporo ahubwo. Dore, twagiye. ubu twagiye no kubahiga paka. Twagiye. Wowe warisiramuje inde? Wowe. Uri mudugudu. Ahubwo se mwana, wowe warisiramuje wowe? Inde? Wowe. Jyawe se? Oya. Apfu, nanjye ntabwo nisiramuje cyane. Ntabwo wisiramuje. Mayi, mwambikwe turashize. Ubwo turi guseka. Yewe, mudugudu n'umutekano wawe. Mudugudu wabonye. Bakabambye hano bameze yagize nabi. N'agakini turagwe wa muntu. Noneho cyangwa umutekano cyangwa ikabutura kirasimbukiye amanota atatarutse. Ntabwo twanuze hariya ruguru ka gasozi nakuze bari banyiciye yasimbutse wa muringoti bawuvuze kweli. Njye singomba kwisiramuza, barwa kwisiramuza. Ahubwo wowe ndumva tubaye. Yiga mwatetse turi kimwe wakintu Data. n'ibindi. Reka nkwereke, reka tugende ubu ngubu tubona mudugudu inkweto fu indege tugende mwa. Sinzasubirayo. Hanze wisilamu ntabwo. Ibintu nzisa. Ahubwo se bica amako cyagira ugire kuboroka n'icyaha. Ahubwo sobanura Rwanda wesha. Yamaye reka tujye kureba. Reka turebe da, reka turebe. Nabivuga. Bica mu kwado ni iyi ni imigezi. No gucereka, cereka twumve, cereka. Cereka se nyine. Gaya gucereka, cereka. None se urwaye umutende. Wisiramuje none ni indege yagusiramuye, ni iby'amashini gani, ni iki? Bica mu kwado uko ntabwo ari ukwisilamuza, uyu ni umutezi. Uyu ni umutezo urwaye, ukabeshya abantu ngo utari kwisiramuza. Nese uba wisiramuje ukaba uri kunihira ukuboko kinihera ikiri ruguru yawe, ni indege cyangwa ni imodoka? Mbese bimeze gute wowe kutari kutubwira? Namwe ni mugihe babibakurira ibyo binazi. Uzabaze, njye sinakwisiramuje. Naboroga nkawe, naboroga ko kuri kure, uzabaze na se. Wesha widutera umwaka umve mbere kahambere. Ndakimwe kukinuka. Cyane umutima. Muri nabwe muje gutigita tigita kaba karitasi mwayasha ngabashoboye, turahari turahari igihe bica mu kwaha bavuze. Njyana wundi mwana, ibintu biba byakomeye. Umeze bite se sha? Bimeze bite se? Nakubibona bimeze neza. Byamaye ko mudakomeje sinzira ngo mujye kwisiramuza. Ariko rege sasa. Umusore wavuyeyo ra? Jye navuyeyo kera. Ubu waremeye bagukura akaboro kawe rero bagusiramu. Ariko se ubundi reka nkwereke, ubwo usa turusha iki? Ko wisiramura? Abayisilamu turusha iki? Muceceke mbabwire rero ikintu mbarusha. Uturusha iki? Jewe sinshobora kwandura imitezi, icyo ni icya mbere. Kereka utamutikura, uzamutikura rero kutayandura. Reka nayandura se gute? Umva nawe akareba ukazi ngo ni kayandura. Ahubwo reka nkwereke, njye ndi nk'uyu nguyu kugira ngo kariya kantu nze gukuraho nari gukuzaho kino Iki kintu. gikweto bararwara. Nari gukuzaho kino kintu. Reka mbabwire rero, ka gashishwa bakuraho niyo ya mitezi niho igenda ikitsindagira. Kariya kantu ngira mwakundira sasa rero uzi iyo kagiye kikomaho kujya. Noneho nta kintu utazi, buriya nkubwire wewe, nkubwize ukuri, buribwo n'ubucucu njye inyama yanjye ntabwo bayikuraho. Mbara rero sha Ntabwo bakuraho mbabwire inyama. mbara rero mbabwire, imitezi reka tuyihorere, sida mwebwe kuyandura ni ako kanya. Reka nkubwire, byihuse. Sida uzayandure wenyine, sida ninasambara se sida nzayikurahe nimba uzayikurahe nasambara? Mbese ninkutiza urwembe se? Kondomu. Nini mwana musa, umva inama zo barazigiye nyisha ahubwo tuva imbere. Mwe muri kwiyandura. Genda mwana, genda. Ntagende atihishye. Jesus! Jesus! Ah muze mukomere. Muri aho bana ba. Byagendaga. Byagenze none se muze, urimo wahana hehe? Ubu nanjye ngiye hariya ku kigo nderabuzima kwisiramuza. Ubu niho uri kujya? Ubu niho ndi kujya rwose. Ntiwongere ukora, wongere ntiwumva umusaza koko. Ubu ndi kujyayo, ndimo ndagenda mbwira n'abasore tugiye duhura bose ngo tugende kwisiramuza. Natwe rero ubona turi abayobozi, hari ubuntu bw'ubusore bw'ubunyabwoba bwanze kujyayo. Natwe nibwo turimo turagenda dushaka. Ah, reka ngere, reka ngere, reka ngere, reka ngere bankorere kare. Gerayo amahoro, muzehe. Ubwo tuzasubira amaguru ibyo Ni wowe, byagenze. ni wowe. Ako se muzehe? Ugiye? Mukomere, mukomere. Neze ko muri mwagenda mwomboka, habaye iki aho uri kujyayo? Ubu ngubu ndi kujya ku kigo nderabuzima kwisiramuza. Niko iri rizembe riburame riri umunsi umwe ngo upfe mugiye kwisilamu. Ni ugiye kwisiramuza da. Kose ko kwa musaza ko ufite ari gatoya, kuko ko batari bagakora hasigaye. Umuze. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Nijoro nari ndyamye, njya kumva karashugutse, kari kandaye hasi ku butaka. Yamaye, ubwo se ako kantu ko ni kugiye Nta kuzaho. gafirimbi nyine ndi kuvuga. Yababa, muzehe. Urabizi ingaruka mbi zo kutisiramuza: urwara imitezi, imburugu za kokorishi, agakwega, imisuha, byose biragenda. Nukuba kintarawurwara kandi ari kakaboro. N'agafirimbi nawe. Nawe ni igifirimbi. None se mwaka. Kandi sinakwisilamuza hafi gake bahereza ubu yatugurukana we. Ariko urabizi mwana, mureke twishyiremo ubuntu bw'ubunyarwanda. Aya aya aya. Sinakwisilamuza pe, sinakwisilamuza musaza. Ahubwo Nitumucine yigendere. Ahubwo nyamara ushaka mwaza tukajyana kwisiramuza. Ntabwo najya. Sawa sawa. Ariko se mani, ni gute umuntu w'umusaza nkurajya kwisilamuza kandi tujyayo? Amukwa. Ukwiye kwisubiraho we. Oya, reka natwe tujye gukura. Muzehe, turinde, turinde. Turinde, turare, turinde. Nkorera sub, like, share na comment, maze undemere.